Ariko se wa mugabo, komora nk'unyuraho uri kwibaza ibibazo byinshi, ibyo bimeze bitera? Mfite ikibazo rwose. Ufite ikihe kibazo se? Nyine numva madamu yanjye aca inyuma ngo nagunira akabariro neza. Uraho utari wamenya ibanga? Irihe? Muganga gakondo Mutabazi arahari ngo agufashe ku kibazo cyawe. Ngo wakorera hehe? Akorera mu karere ka Rwamagana. Ka Rwamagana? Ka Rwamagana. Rwose ndamushaka rwose, ntago mbyara, mfite inyatsi, urumva? Cyane kongera umugabo, urumva? Nawe akemura ibibazo nk'ibyo ngibyo. Urabikemura? Yego. Ukuri se? Tega amatwi wumve. Hehehehe, waba ukorera amafaranga agaca mu myanya y'intoki, waba ufite inyatsi, waba warananiwe gutera akabariro, madamu wawe yahora ahora guca inyuma, waba waribwa ukaba ushaka kugaruza ibyawe mu gihe gitoya, waba ufite umugore akaba ataraciye imyeyo, yarabuze amavangingo, ndetse ufite n'ibindi bibazo bitandukanye bigendanye n'ubuzima bwiwe, waba ufite indwara zitandukanye harimo nka diyabete, umuvuduko w'amaraso ndetse nk'izindi, ubu muganga gakondo Mutabazi yageze nk'igisubizo. Muganga gakondo Mutabazi akorera hano mu karere ka Rwamagana. Ubundi busobanuro mwamuhamagara kuri nomero zikurikira: 7918864. Muganga gakondo Mutabazi, igisubizo ku buzima bwanyu. Tugende, tugende, amagara.